Inkuru y'urupfu rw'uyu mugabo witwa Mbarushimana Felicien uri mu kigero cy'imyaka 40 yamenyekanye mu masaha ya saa 3 z'igitondo cyo kuri uyu wa gatandatu akaba yaguye mu maboko cyangwa mu maguru y'indaya bari bararanye mvuze mu maguru cyangwa mu maboko kuko kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru hatari hakamenyekanye cyateye urupfu rw'uyu mugabo ibi bikaba byabereye mu murenge wa Nyakabanda wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali mwene nabyutse mu gitondo nkate nyuma ngiye kubwiherero kuri toilette hanyuma rero mbona uwo mukobwa ahagaze mu muryango yambaye ubusa aravuga ngo umuntu abare mu nabare ndebye mu nzu ndavuga se bagutabara baki ati umuntu arapfuye ndamubwira ni kora kunda urese ko atari guhumeka akoze aranyeganyiza mbona umuntu ntahumeka nibwo mfashe telefone mpamagara polisi hari mu masaha asanga hino nahigiye wa byari hagati ya saa 12 na saa 12 n'igice ni mu gitondo ni ukuvuga ngo akazi ke nyirizina cyangwa se aderesi acuruza mituyu ariko umuzima usanzwe n'indaya n'ubundi azana abagabo benshi ishuranyije bivugwa yuko ngo bigeze kuza bari gushwana bapfa amafaranga ubundi kuko nyine inzu niko yavuze ngo yaje amubwira ngo mpa amafaranga undi akamubwira ngo ndayagwa mu gitondo undi ati ni uyampa urarara uyampa ni uko ngo bazamutse bashwanashwana ni nyine inzu wabumvishe njye ntabwo nigeze mbumva ku ruhande rw'abagize umuryango w'uyu Mbarushimana Felicien bo batangaza ko iyi ndaya yari isanzwe ikora umwuga wo gucuruza amayinite ishobora kuba yari yaguriwe kugira ngo imwivugane ikaba yakoreshejwe nk'umutego turagira utangire utubwira ngo bimeze bite uyu mugabo wapfuye bamwita Mbarushimana Felicien yakoreraga mu isoko rya Kimisagara acuruza inkweto yari amaze igihe kitari gito cyane atandukanye n'umugore we uwo mugore we amaze gutandukana nyuma nyine twumvisha amakuru ko afite undi muntu bakundana ariko nyine basa nk'ababuze uko babana mu minsi ishize uyu mugabo wapfuye yari yaragiye mu cyaro atumaho umuryango we nta byumweru bibiri bishize umuryango we uraterana amaze guterana batandukanye kubera ibibazo by'ubukene umuryango umaze guteranya na kuko hari agasambu yari agiye kugurishayo arabicaza ababwira yuko hari abantu bari kumuhiga bashaka kuzamwica bashaka kuzamwica kubera yuko nyine umugore we wa mbere afite undi mugabo ashaka ko bazabana ariko babuze ukuntu babana kubera ko batatandukanye mu mategeko aravuga ati mukuru we aramubwira ati rero tukugira inama wagumina ahubwo icyo kintu kizi ukareka kujyayo anabwira famiye ku muntu ngo basa nkaho abona basa nkaho bamutumyeho ariko ngo uwo muntu ni indaya aravuga ati uwo muntu nyine mba mbona nyikundishwa ariko mba mbona atari amahoro rero mukuru we muri rusange bari bamaranye igihe n'ubundi n'iyi ndaya iyi ndaya ntabwo nzi igihe banjye bahuriye gusa abwira umuryango yababwiye ko abona hari ukuntu nyine abona adashira amakenga umuntu uri kumwikundishwaho cyane uri kumukunda cyane aravuga ati mushobora kuzumva ngo nanapfuye avuye ni mu Bugesera i Mwogo avuyeyo hashize nk'ibyumweru bibiri avuyeyo bakoze inama na famiye ari kumwe na mama wanjye uyu nguyu so babivuga ganaho gutyo ubona nyine arabibabwiye banamugira inama bati se wagumye ko nta muntu uzakubona nuguma aha ngaha arangaraza nyine ya matwi ari mu rupfu none byanze bikunze birangiye aguye kuri iyo ndaya yari yavuze bari gukundana ngo icuruza mitiyo aravuga ati mukuru we aramubwira ati rero tukugira inama wagumina ahubwo icyo kintu kizi ukareka kujyayo anabwira famiye ku muntu ngo basa nkaho abona basa nkaho bamutumyeho ariko ngo uwo muntu ni indaya aravuga ati uwo muntu nyine mba mbona nyikundishwa ariko mba mbona atari amahoro rero mukuru we muri rusange bari bamaranye igihe n'ubundi n'iyi ndaya iyi ndaya ntabwo nzi igihe banjye bahuriye gusa abwira umuryango we yababwiye ko abona hari ukuntu nyine abona adashira amakenga umuntu uri kumwikundishwaho cyane uri kumukunda cyane aravuga ati mushobora kuzumva ngo nanapfuye avuye ni mu Bugesera i Mwogo avuyeyo hashize nk'ibyumweru bibiri avuyeyo bakoze inama na famiye ari kumwe na mama wanjye uyu nguyu so babivuga ganaho gutyo ubona nyine arabibabwiye banamugira inama bati se wagumye ko nta muntu uzakubona nuguma aha ngaha arangaraza nyine ya matwi ari mu rupfu none byanze bikunze birangiye aguye kuri iyo ndaya yari yavuze bari gukundana ngo icuruza mitiyo
murakeka ari we waba wamwishe none aha twebwe turakeka ko nyine ari nk'akagambane kugira musange ku kagambane nk'akuntu umuntu agushaka akagutumaho undi muntu nyine bikarangira nyina kubonye twebwe niko turi kubifata kuko nawe ubwe urabana arapfuye kandi yari yarabiganirije famiye ibi ntago ari ibintu byo guceceka kuko banatandukana nyine batandukanye wanatari ibintu bishinga ari ibintu byo kuba by'ubukene niba umugabo gukora byanze n'iki hazamo n'uburwayi batandukana gundi cyo ni ibintu birebire rero ariko twebwe icyo turifuza yuko nk'umuryango we leta bino bintu yabikurikirana neza ikabona ikareba neza abantu babyihisha inyuma njyewe ntitaye ngo ni bandi uko biri kose ababyihisha inyuma barahari sometimes wumvaga nyine ngo umugore nyine wa mbere afite umugabo nyine ngo ukomeye ngo niwe ubyishimye njye nanjye ntago ntinyurupfu ariko turahombye njyewe ni oncle wanjye upfuye avukana na mama wanjye amukurikira bwa gatatu atahubwo nsigaye mfite ikibazo ati hari umuntu w'umudamu ati kandi mbona ukomeye ducuruza mitiyu atariko iyo nkuru ya makuru numva ko ari umuntu ukomeye atashobora kuba ari muri misiyo y'ukuntu yashaka kugira ngo wenda tuzakorane icyaha nidukorane icyaha wenda umugore abone uko dutandukana kuko umugore we bari barasezeranye atabona uko dutandukana ati kuko mbona nta kindi kintu dupfa atabona uko dutandukana kuko afite umuntu bashobora kuba bapangana ushaka kuzamushaka nuko nasaba ko ubutabera bwakurikirana bugakora iperereza bukamenya ikibyihishe inyuma kuko byatubabaje cyane uwo byazafata agahanwa abaturage basanzwe batuye aho ibi byabereye batangaje ko iyi mico ya bamwe mu bagabo baca inyuma y'ababa bashakanye idakwiriye ahubwo bakwiriye kunyurwa wewe nk'umuntu ufite nk'urugo cyangwa umugabo ufite umugore byaba byiza bagumanye kuko n'ubundi kujya ku nda yasehera guhemukira n'uwo siburi saza izi ndaya ashobora kuba yamwishe cyangwa yishwe wenda n'ibindi ariko ntazi ariko yaguye ku nda ntabwo nzi icyaba cyamwishe nyine nabibonye birimo ibyaha byinshi harimo ibyaha by'ubusambanyi no kutanyurwa n'umugore wawe ukamuca inyuma ukajya mu ngo z'indaya ubwo bigakomera igituba bibera abanyarwanda bose isomo nibakagira umuco w'ubuhehesi n'uburaya uzajya yumva afashe icyemezo cyo gushaka umugore we ajya ashaka umugore umwe anyurwe n'umugore we njyewe icyo mvuga ndavuga abantu bakunda igituba kuko biriya ntabwo ari ibyo ku bagabo baca inyuma y'abagore babo baba babasabye ngo ni uko nange baciye baba bafite amazi uyu uriya mugabo kuko aba apfuye njyewe ni umugore namukubita bakamujyana yamugaye cyane yamukubita bamumva umugore naza ahubwo umugore we naza mumubwira mukubita uriya mugabo agera no kuzimu yamukubise akuzi uzi guca inyuma y'umugore wawe ni igisebo mfite umugabo nanjye numvise ngo yapfuye ngo ari cyo kimwishe nanjye naza ari njye mwihurira nta muntu umukubise ari njye umwikubitiye buriya badusebeje abasebeje abagore nuko nk'abagabo nka kuriya batusebya ahantu hose badusebya ntabwo ari byo mutuvuganire badusebya yuko ngo nta keya ngo tubaha kandi keya turazibaha zihagije ni imico y'abantu baba bafite n'ubundi bisanzwe nuko nyine abagabo bose bibahera isomo abagabo bose bibaha kantuza isomo yuko abagabo bose bibahera isomo ku buryo natazongera gusubira ku gitsina nka kiriya muri kamenge hafi ni imico myiza haba imico myiza ku buraya mu kamenge nta buraya buhaba ahubwo abaturuka kure za gasyata za hehe niho baza kuraya muri kamenge na za kamuhoza kamenge nta mico mibi igira ahubwo abaturuka za hehe nibo batuzanira imico uyu wapfuye yaturutse ku naraga ariko ntabwo yaje yizeye ni uwamuzanye ariko kuba yatu
Wango amuzanye yicuruza se wapi bahuye nturukundo rwinshi nyine ntago yicuruza go ngo nurukundo rwatumye bazamuka nuko nawe twahura tugakunda Umuvugizi wa RIB bwana Dr. Murangira Thierry avugana na BTN TV yatangaje ko iyi nkuru bayimenye ndetse ko umurambo wajyanywe ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo upimwe habe hamenyekana icyaba cyahitanye uyu mugabo. Ni inkuru ya Remi Ngabonziza, BTN TV i Kigali.